M23 yongeye gukubita inshuro FARDC muri Masisi kuri uyu wa 9 Werurwe 2025. Umutwe wa M23 wafashe agace ka Nyabyondo muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nyabyondo M23 yigaruriye ifatwa nk'umurwa mukuru wa segiteri ya Oso Banyungu. Ni agace gaherereye mu birometero bibarirwa mu 110 uvuye mu mujyi wa Goma. Radio Kapi ivuga ko ifatwa rya Nyabyondo ryafunguriye amarembo M23 yo kwinjira muri teritwari ya Walikale iri mu nkeya zigize Kivu y'Amajyaruguru. Izi nyeshyamba zitarigarurira, no kuvuga ngo M23 kugeza ubu ngubu ikomeje kwereka FARDC cyangwa se leta ya gisegeti ko bayirusha imbaraga tekinike n'uburyo bw'imirwanire muri rusange, kuko uduce maze kwigarurira rwose byerekana yuko bafite imbaraga zidasanzwe. Ni nyuma yaho yuko FARDC cyangwa se gisegeti yashyizeho ngo miliyoni 5 z'amadolari ngo ku muntu uzafata ba Makenga ndetse n'abananga n'abandi bayobozi bakuru b'ihuriro rya AFC cyangwa se n'umutwe wa M23, ariko bakamwereka yuko badatewe ubwoba n'ibyo byose, ahubwo bo gahunda bashyize imbere niyo guharanira uburenganzira bwabo. Baramubwiye bati rwose ti umwana akina n'amabere ya nyina, ariko hari imari ya se adashobora gukina nayo. Ngaye nguko rero ibya M23 na FARDC bikomeje kuba agaterera nzamba. Reka utageze turebe uko bizarangira. Tuguhaye ikaze kuri Turatsinze wawe, wowe ukomeje kudukurikira umunsi ku munsi. Utarakora subscribe nawe rwose yakoza hagataki hagafungura akazagira ubundi twatubana umunsi ku munsi. My name is Turatsinze wawe, reka tugaruke. M23 yongeye gukubita inshuro FARDC muri Masisi kuri uyu wa 9 Werurwe 2025. Umutwe wa M23 wafashe agace ka Nyabyondo muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nyabyondo M23 yigaruriye ifatwa nk'umurwa mukuru wa segiteri ya Oso Banyungu. Ni agace gaherereye mu birometero bibarirwa mu 110 uvuye mu mujyi wa Goma. Radio Kapi ivuga ko ifatwa rya Nyabyondo ryafunguriye amarembo M23 yo kwinjira muri teritwari ya Walikale iri mu nkeya zigize Kivu y'Amajyaruguru. Izi nyeshyamba zitarigarurira, no kuvuga ngo M23 kugeza ubu ngubu ikomeje kwereka FARDC cyangwa se leta ya gisegeti ko bayirusha imbaraga tekinike n'uburyo bw'imirwanire muri rusange, kuko uduce maze kwigarurira rwose byerekana yuko bafite imbaraga zidasanzwe. Ni nyuma yaho yuko FARDC cyangwa se gisegeti yashyizeho ngo miliyoni 5 z'amadolari ngo ku muntu uzafata ba Makenga ndetse n'abananga n'abandi bayobozi bakuru b'ihuriro rya AFC cyangwa se n'umutwe wa M23, ariko bakamwereka yuko badatewe ubwoba n'ibyo byose, ahubwo bo gahunda bashyize imbere niyo guharanira uburenganzira bwabo.
baramubwiye bati rwose ati umwana akina n'amabere ya nyina ariko hari imari ya se adashobora gukina nayo. Ngaye nguko rero ibya M23 na FARDC bikomeje kuba agaterera nzamba, reka utegeze turebe uko bizarangira. Tuguhaye ikaze kuri Turatsinze wowe ukomeje kudukurikira umunsi ku munsi, utarakora subscribe nawe rwose yakoza hagataki hagafungura akazagira ubundi twatubana umunsi ku munsi. My name is Turatsinze wawe, reka tugaruke.